The Zoom TV 24. Kuba nakubwira ko nkukunda Mpamya ko bitazashira nkuko na segonda rishira nkagutekerejeho nikabandi baryana inzara I say tick tock babe drop I got nothing to give but the rest I got a love let me make it right Njendiho kukuriho utariho sinabaho Habisi bagira yabo You the only one I can die for You the only one I can kill for Waundi wanwaye umutima wanwaye umutima kukidushwana turwana kandi nge nawe dukundana reka yo bavuga tubane unayo wandemewe ndacyari wawundi amahoro atahe ndacyari wawundi amahoro atahe mu mutima. The Zoom TV 24. Reka mfate uyu mwanya nongere mbasuhuze abadukurikiye kuri The Zoom TV 24 ni muri ka gace kacu ka Zoom Star aho tuba tugenda tuganira n'ibyamamare bitandukanye yaba byo mu muziki muri fashion ndetse n'ahandi hatandukanye tubabaza byinshi ku buzima bwabo byinshi ku kazi kabo ka buri munsi bakora. Uyu munsi rero turi kumwe n'itsinda rya Juda Muziki ni itsinda rihagaze neza muri iyi minsi mu muziki hano mu Rwanda bagiye bakora indirimbo zitandukanye. Uyu munsi bafite n'indi ndirimbo nshya bashyize hanze yitwa ngo Rugende. Sinzi urugendo rwo ariko baraza kurudusobanurira mu kanya. Nibo tugiye kubana na Junior na Darest ngende Remera Gaeta nibo tugiye kuba tuganira. Junior makuru Sawa cyane ngo bimeze bite Darest? Ni fresh kabisa. Juda Muziki muri iyi minsi umuntu yavuga yuko ni rimwe mu matsinda ari gukora umuziki akomeye muri iyi minsi. Reka mbivuge gutyo kuko yandi yarasenyutse na yandi biri kuvugwa yuko agiye gusenyuka ariko muri gusora ibikorwa umunsi ku munsi. Umuntu yavuga yuko Juda Muziki ni yihe gahunda mufite noneho? Gahunda ihari ya mbere niyo gukora nyine nkuko warubivuze. So we need ko dukora ibikorwa dukora bikagaragara. So wenda nago biragira ku rwego rushimishije cyangwa rwo twifuza ariko turimo turagerageza gukora cyane kugira ngo tuzibe icyo cy'amagroupe nyine adahari because hari esheke y'amagroupe muri iyi minsi navuga ko ari esheke hari kandi nini inagaragara. So twe muri imwe dukeneye nuko kugira ngo tureko twakuvura aho bagenzi bacu bari batakiri tureko twahaza so turimo turakora cyane kugira tureko twaza muri uwo mwanya. Wenda Darest urebye Juda Muziki igihe mumaze mukora uranatubwira ni ryari mwatangiye gukorana nka Juda Muziki no kwinjira mu muziki n'ibikorwa mufitiye umunsi ubona muri hehe murifuza kugera he? Twatangiye indirimbo ya mbere yasohotse ku itariki 8 z'ukwa kabiri yango 2018. So far urumva tumaze umwaka n'iminsi. Ibikorwa ntago biraba binini cyane nkuko tubyifuza ariko so far so good aho tugeze ntago ari habi. Turabona ko hari gikora ikintu ukabona ko kiragaragaza ejo hazaza. So ejo hazaza harahari hanyuma twege ntago tujya dushaka kungana nuko kwa kundi umuntu ashaka ko ari mu gufaka ashaka kuba muremure. Twege tuba dushaka kungana n'ibikorwa dufite naho tugeze nyine ku buryo umuntu abona cyane Juda Muziki ivugwe cyane kurusha uko Darest na Junior bavugwa. Mbega ibikorwa byacu bizavuge tungane n'ibikorwa byacu. Ntago turi buze kuvuga ngo tuzaba tugeze ahanga mu myaka ibiriza ariko mu myaka ibiriza tuzatungana n'ibikorwa tuzaba dufite. Yes, mwashize hanze indirimbo nshya yitwa Rugende. Ubundi ni uruki Rugenda Junior? N'urukundo. Urukundo wenda hari nk'abantu batarumva iyo ndirimbo se cyangwa banayumvishe nibasobanukirwe neza nanjye ndimo. Gira icyo wenda dusobanurira kuri iriya ndirimbo nshya mwashyize hanze. Ubundi ni indirimbo ivuga ku muntu n'umukobwa n'umuhungu baba bakundana cyangwa se umugabo n'umugore baba bakundana hanyuma hakazamo kuvunishanya ku ruhande rumwe cyangwa se urundi. Nabyita ko kuvunishanya nabisobanura gute hakabamo umwe like utererana undi niko nabivuga sometimes wenda akaba akora ibikorwa bitandukanye bitari by'abantu bakundana. So noneho rero wowe undi urimo kuvunika cyangwa se urimo kuvunishwa niwe uvuga ati urukundo
ndumva shaka rugenda cause naragerageje bishoboka ntako ntarwanya ariko byaranze so beta rugende. None se wenda reka dutinde wenda ku butumwa buri muri iyi ndirimbo yabifite aho bihuriye wenda n'inkuru mamo y'umwe muri mwe? Oya, muri twebwe nta nkuru mamo irimo hagati yacu ariko ni story n'umuntu waganiriye na The Rest The Rest azana igitekerezo dutangira twandika. Igitangaje nuko twebwe indirimbo ko twatangiye twandika siko yasohotse. Igitero twatangiriyeho twandika ntago kiba mu ndirimbo. Urumva okay, twafashe content tuyibyazamo ndi musaruro urenze wenda uko twabitekerezaga nuko twabyifuzaga. Kuko indirimbo imaze igihe kinini uko umunsi washiraga niko ibitekerezo byazaga ari bishyashya. Uko umunsi ushira ibitekerezo kaza ari bishya byiza kurangira nyine havuyemo birababonye. Yes. Wenda ni nkuhe musaruro mwiteze muri iyi ndirimbo kuko ngira ngo harya ni yakangaye mushize hanze? Ni ya kane. Yeah. Ni uwuhe musaruro muyitezemo? Umusaruro na wundi nuko twageraho tuva tukageraho tugera. So twizeye ko ari indirimbo izashyira itafari ku muziki wacu. Twebwe ibyo twifuza bishobora kutaba ariko icyo twifuza nuko hari aho indirimbo tuvana nawe yadushyira, hari urwego rumwe yadukora ikadushyira ku rundi because urabona dusa nkaho wenda nago navuga ko turamara kumenyekana cyane. Twifuza rero ko hari ibikiraro cyacu kiduhuza n'abafana cyangwa se kiduhuza nicyo nakita reka tubyite hit. Ikiraro kiduhuza na hit ya indi twebwe wenda hari iyo dushakira imbere turimo kubona aho hantu rero haracyarimo difference hagati yacu ni byiza dukeneye imbere. So twifuza ko itubera ikiraro kugira ngo tugere ku rwego rumwe nk'urw'abandi bari. Yes, birumvikana. Sisi nami nachoka sana mapenzi yakananiumiza sana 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 kama utaki change mama unataka nikufe bure mama aya sinarinzi kurukundo rubabaza aya sinarinzi kurukundo rubabaza aya I gave you my soul, you never like it. I gave you my heart, you never like it. I gave you me heart, me love, me honey, baby you never like it. Umubare mumaze kugira wenda w'abakunda umuziki wanyu ni nk'akahe kantu wibuka wenda babara bakoreye ukavuga ati wenda ibikorwa turi gukora hari abantu biri gushimisha? Feedback z'abantu rero ziza mu buryo bwinshi. Hari ukwandikira kuri social media zitandukanye, hari uguhamagara utarusanzwe muzi, hari nabo muhura mu nzira akakubwira inonkundi ibikorwa mukora biza mu buryo butandukanye. Hanyuma hari n'abantu nyine basanzwe usanga kubwira akatwandikira ndashaka umupira, ntago ari benshi cyane ariko ubona ko uko ibintu bigenda bikura nyine niko wenda navuga wenda uko boutique ishinzwe uko igenda imenyereza abantu niko n'abakira bagenda baza. So turizera ko ibyo twege dutekereza igihe kizagera bigende neza kurushaho. Juda Muziki ni itsinda navuga ko riri kuzamuka neza. Navuga ko ugiye nko kurankinga wenda nk'amatsinda 10 ari gukora neza mu Rwanda wenda tureka yamenyekanye se cyangwa hakunzwe cyane ari gukora neza mu Rwanda ntago wenda Juda Muziki yaburamo. Nizihe wenda nizihe ntego mufite mu muziki wanyu? Hari ibikorwa mumaze gukora, hari n'ibyo muteganya gukora, ariko se wenda abafana banyu babategerezeho iki nka Juda Muziki Junior? Icyo dufite twebwe ikintu twiyemeje ntabwo tuba ducika intege. Ibibazo birahari, imbogamizi zirahari, nta n'uwazibuza kubaho ariko se imbogamizi zabuza umuntu kubaho cyazabuza umuntu gukora. Imbogamizi zije nta ukazitaho n'ukora ibyo ugomba gukora, urumva no mu buzima busanzwe ntiwabaho kuko nta muntu ubaho nta bibazo agira. So icyo dushyize imbere no gukora cyane nkuko bivuze mu magroupe ndaka tuvuga 10 ari mu Rwanda. Juda Muziki irimo byanga bikunda, ubyangu byemere irimo kuko irahari. Oya kadufatiye range ntacyo bitwaye, ntacyo bya bindwara namwe navuga range ya kubanzamo c'est bon. Then ikiturangaje imbere ni gukora kugira ngo as I said nkuko nigeze kubivuga navuze hari esheke y'amagroupe biragaragara ihari ubu ngubu katuvuge ngo Dream Boys na Bad Boys, Just Family, hari indi group yari Active na Juda Muziki.
bikabiraho urumva na za DSM n'izindi urumva ko groupe ziraye ko turashaka no gukuvra ku buryo nibaza jyavuga ngo groupe mu Rwanda hari kwaza Juda Muziki direct mbere yo kuza Dream Boys mbere yo kuza Band Boys mbere yo kuza urumva turashaka gukora ku buryo tuba turi hafi mu maso y'abantu hafi tuza wenda ubushobozi ntago ari bwinshi cyane ku buryo tuza managing ariko tuzagerageza uburyo bushoboka tubikore nicyo twasezeranya abantu wenda nka the rest kuri iki ngiki nabazaga Junior abafana banyu nyine babategerezeho iki cyane muri uyu mwaka no ku muziki wanyu muri rusange abafana bacu numva ko expecting ko igihe ngewe nzaba ntariho cyangwa se Junior atazaba ariho abana bacu bazatungwa n'ibikorwa bya Juda Muziki mu buryo butandukanye ko nekereza ko ari ibintu mba numva kuri ngewe nkabona ko turi mu isi platforms ubu ngubu zishobora kugurisha umuziki so ari igihe numva ko tuzashobora kuzahagarika nk'imyaka nk'ibiri 3 cyangwa 5 duproducing ibintu bizatunga abana bacu mu buhe buryo muri hari guproducing album ari kuzigurisha kuri online platforms ariko cya kintu kizahora so ndeba ko bo baduha chance abafana bo baduha chance yo kumva ibyo dukora kuba ko dufite igenamigambi rinini byarindi ureba nyine ukavuga ngo kubera ko ntafite abantu uyu munsi ntago bishobora kujya mu bikorwa ariko nibaduha ubushobozi nekereza ko bazumva umuziki wacu nk'imyaka nka 30 40 turirimba hanyuma yindi yose bazumva ibikorwa twagiye dukora twifuza ko nyuma sinzi ko nzapfa mfite imyaka ingahe ariko nifuza ko nyuma y'ibyo ngibyo nzasiga records zishobora kuzarimbwa n'umwana wa Junior zishobora kuzarimbwa n'umwana wanjye bikamutunga cyangwa se akadecidinga kuba yabigurisha uko biri kuko dufite abahanzi benshi bagiye babaho ariko mu Rwanda ariko ugasanga niba ari Minani Rwema Sirateri iri gukora akazi ariko nyuma yaho nta banki ihari so mu bushobozi bukeya nifuza ko nifuza ko nza investinga muri cya kintu kizatuma umuziki wanjye n'uwa Junior bizahoraho bizatunga umwana wanjye either biririmbe cyangwa se abireleasing muri company runaka ya Juda Muziki izahoreho so bo chance bazaduha aba promoters aba DJs abanyamakuru nkuko bagiye batwakira iyo chance bazaduha ntago tuzayipfusha ubusa dushaka gukora difference nkuko umuntu ambona nambaye Juda Muziki uyu munsi agaseka ngo brand yawe iracyari no yanguri kwiyamamaza nta wundi muntu yegereje kanyamamaza ni nsori indirimbo mbizi kari mbi so nzajya gushaka zo mu TV ngiyamamaze reka nzicara mu rugo ariko ko ndi proud ya Juda Muziki ndiyambara niyo mpamvu ba Drake bambara Ovox nizabo niyo mpamvu Lil Wayne adapfa kwambara ikintu kubera azi ko we ku giti cyari brand adapfa kwambara ikintu akubwira ngo ngiye kwambara ngo Adidas igomba kubanza kumwishyura so nanyi ngomba kubanza kwihesha agaciro mbere yuko nzajya kwambara umupira wa MTN izaze nkuremo umupira wanjye cyangwa se shiriho logo yayo ku ruhande kugira nawe yamamaza ariko ibyo byose biterwa n'agaciro wahaye ibyo ukora so twige nta kindi kintu dushaka kuzana mu muziki no kumvisha abantu ko umuhanzi afite agaciro gakomeye kurusha uko abenshi babitekereza yaba ari mu buzima na nyuma y'ubuzima wakibaza impamvu tucyumva Tupac wakibaza impamvu bagikora ibistati bya Tupac kajya guperforming kandi abantu bakishima umuntu akavuga Tupac ntamubonye on stage ntago yamubonye urumva rero ubishatse umuhanzi yabaho igihe cyose ahubwo ni mu buhe buryo ni brand yawe uyu munsi Wasafi sinzi ko ari umuntu uzayibagirwa muri generation yacu kubera ko iri gukora ibintu abandi bantu batigeze batekerezaho so generation y'umuhanzi uyu munsi uri kuzamuka iki nicyo gihe twerekane ko muziki yacu ifite agaciro currently twabonye Buravan ari gukora bari kujya muri Kongo amaze imyaka 3 gusa ari kujya muri Kongo kagira ngo ni hiwabo Knowless yarari uri kugira ngo ni hiwabo bivuga ko umuziki wacu ufite imbaraga ahubwo abashoramari
n'abahanzi bo ku giti cyabo ntabwo bashaka ku exploitinga za mbaraga dufite. So uyu munsi twebwe rero ntibirakura cyane, ariko icyo dushaka kwerekana nuko birashoboka ko umuntu yaririmba hanze umuziki ukabaho ubuzirahereza, apana kuba kuririmba imyaka 5, 6, 8 abantu bakakubura. Yes, wenda turimo tugana ku musozo, mwaturirimbira wenda ku ndirimbo yanyu Rugende n'abantu bakanayumvaho, ashaka mukadushyiriraho n'akandi nyine tugatwika nyine nk'abahanzi. Nicyo cyiza cyo kuganira n'abahanzi, baranakuririmbira ukishima. Twagiye. Sisi nami nachoka sana, oh, mapenzi yakananiumiza sana sana sana, kama utaki change mama, oh, unataka nikufe bure mama, ayayayayaya, sinarinzi kurukundo rubabaza, ayayayayaya, oh, sinarinzi kurukundo rubabaza. I gave you my soul, you never like it. I gave you my heart, you never like it. I gave you me heart, me love, me honey, baby, you never like it. By'umwihariko njyewe hari indirimbo yanyu nyine nkunda nyine, ntago mwancika mutayindirimbi uko byasa kose. Ndacyari wa wundi kuba nakubwira ko nkukunda, mpamya ko bitazashira, ye nkuko na segonda rishira ntagutekerejeho nikabandi baryana inzara. I say tick tock babe drop, I got nothing to give but the rest. I got a love, let me make it right. Njendiho kukuriho utariho sinabaho, habisi bagira yabo. You the only one I can die for, you the only one I can kill for. Waundi wawaye umutima, waundi wawaye umutima, kuki dushwana turwana kandi nge nawe dukundana, reka yo bavuga tubane, unayo wandemewe ndacyari wawundi, amahoro atahe ndacyari wawundi, amahoro atahe mu mutima. Yes, rero nkuko mwabikurikiye twari turi kumwe na Juda Muziki, nibo twaganiriye, ngira ngo mwumvishe byinshi ku muziki wabo, mwumvishe byinshi kuri bo. Kora subscribe kuri The Zoom TV 24 ukomeze udukurikirane umunsi ku munsi. Mwakoze cyane. Yeah, blessings over blessings. Ikindi nabo badukurikirane kuri social media zacu ni Juda Muziki and Juda_Muziki, yaba kuri Instagram, kuri YouTube ndetse no kuri Twitter, and then twinteracting. Birashoboka ko uyu mwaka wa 2019 ugomba kuba uw'amata n'ubuki kuri music industry nyarwanda, kubera ko harimo impano nyinshi ziri kuza kandi ziri gupromising ejo hazaza, and bakomeze bakunde Juda Muziki, of course na The Zoom TV bakore subscribe.